Mugwiza, nizere kuri kunyumva. Asuma, twagiye. Ni ukuvuga ngo batatu, abahungu batatu icyarimwe. Yego. No, hari iya batatu, hari n'iy'abahungu bane. Abahungu bane bakurongoreye rimwe. Bandongoreye rimwe. Sobanurira uko byagenze, Jesus. Nabanje guha babiri mu mwanya wa mbere, n'abandi babiri mbaha nyuma, ariko nyine byose byabereye igihe kimwe, ahantu hamwe, mu cyumba kimwe, ku buriri bumwe. Bose bahari? Bose bahari. Abumiwe mwese mutapinge muri screen. Batapinga iki? Mutapinge. Imana, ziriya show ziraryoha byatari. Mbaza ngo urajundika. Oya, kandi mbizi ko ubizi. Mugwiza. Nagujundika. Mugwiza ari he? Mama Mugwiza arahari? Nari ibiki ko numva ntangiye gusigara? Mugwiza yamyutinze, fungura mic yawe. Ndagukunda. Oya, nuko nyine abantu babigize ngo Wabona atari hafi ya telefone. Ariko nta muntu Atabyumva. udakora imibonano. Biriya bintu ni iby'abantu bose, biraryoha. Oya. Biraryoha pe. Abagabo bane, uretse gato, abagabo bane mu cyumba kimwe, wari uw'umuntu umwe wowe. Aravuze ati ndumva Nari ubwoba. umugore wabo bose. Yesu. Bose bambaye ubusa, nawe wambaye ubusa. Wow, so urabona ko ameze nk'umwamikazi. Mwambaye shawuzi, ukuntu nabonaga ari byiza, byari byiza cyane. Mwana nyagasani. Ndimo kukubwira ngo baba bahuye n'utwana girigiri tutaramenya iyo biva n'iyo bijya. Hari Oya, bari abagabo b'abagabo. Gusa Witajya ushingiye ku cyo twita utwana. Hari uwakubitanye n'abagabo hariya mu Asuma ni mukuru. Bugesera n'igikoni. Abagabo nyabagabo, abagabo, nimvuga umugabo wumva umugabo, nta bana mubana n'abagabo. Hari uwakubitanye n'abagabo ejo bundi baramuzirika, birangira apfuye, bahakuye umurambo. Ese wowe wahuye n'abantu bane? Wari umunsi we. Erega umuntu apfuye igihe n'icyaha. Wari umunsi we. Ubundi abandi ngo barakira. Mugwiza, icara ahangaha wumve. Umva, reka nigendere, mbonye umushyitsi. Shwi, amakuru atuma wumva mu Kandi nda. ngutije ntiwanamunsubiza, ngutije umwe muri aba ngabo ntiwanamungarurira. Sinamukugarurira gute? Ushobora gusanga byinshi nawe ugahita umugumana. Come on. Eee, amaye nka rero. Sha, ni ukuri, reka nkubwire, ibyo bintu muvuga bitabatera n'agasoni na gakeya, numva binteye ubwoba. Nanjye reka mbe ngiye. Sawa, mwakoze cyane kunyakira iwanyu. Basuhuze. Tubonye umushyitsi. Mugwi, umushyitsi wawe waretse biraza nkagufasha kumwakira. Ni umumama, ni ukudo nashaka bavugisha. Mama Mugwiza, watugiriye inama se ahubwo kugira ngo ujye aho kugira ngo ugende. Mubyumve neza, njye abashyitsi ngira nta bashyitsi b'abagabo. Uraho neza. Yego. Ni mumume nanjye. Ahubwo si gutugiriye inama, mama Mugwiza. Nawe Yewe, uramutse. inama nabagira Izagira ni uko inama abantu mwazajya mubikora. Umunsi umwe babajije umuyobozi, ntabwo nibuka umuyobozi uwo ari we, bamubaza ngo avuga iki ku batinganyi, arababwira ati ntacyo mvuga ku batinganyi, kuko n'abatari abatinganyi ntabwo tumenya ibyo bakorera mu buriri bwabo. Ibyo mukora mujye mubikora, ariko bibe ibanga ryanyu. Ubundi Umunyarwanda agira ibanga, ntabwo Umunyarwanda muzi Ngaho yisanzura akira ngo avuge umushyitsi. buri kantu. Akira umushyitsi, ugira umunsi mwiza. Sawa, Garuka. murakoze. Asuma, Asuma. Ndakumva kare. Mbwira uburyo wasambanye n'abagabo batatu. Ariko Bane. Aso uri guhamagara ngo iki Godfather, ngo ndakumva fada ego. Reka nyine. Ariko mana, shabadi, wagiye imbabarira koko. Iri gufuha, chéri, reka. Erega iyo uryoshye uba uryoshye shu, ntibazakubeshye, niyo ugenda urabyumva. None se Mvugira ngo uretse za gato, uretse ubusanzwe ukora iki? Mbariza Badi. Badakora iki? Nguyu acuruza nawe, ni gahunda. Ariko naragowe, bad bitch rese ubu ngubu nibyo uzi isoko ryanyu, aracuruza, Godfather aracuruza. Mbese nta muntu ugira akazi kamwe, nk'ubuzi bwinshi, nkora ka nijoro n'aka kumanywa. Okay, aka ni Batita tutaravuza. Ariko Godfather n'akataraza muzakazana ukora tutaravo. Akazi kose rega upfa kuba uri kwinjiza kose ni Okay, baguhaye akazi. Uretse gato kuri iyo kuri aba bahungu bakurongora ari bane, baguhaye amafaranga angahe? Ibyo ni ibanga ryanjye Oya, kuko wowe uri ntawe uvuga kumubaza umushahara nabi, reka w'akazi. nkwibarize. Asuma chérie, reka nkwibarize. Uwo munsi uvuga ngo urahagurutse ugiye mu rugo kureba abo bajama, byari byesitaye gute? Ni nyine mwabipanze gute se? Mwahuriye hehe? Ese bari basanzwe bakuze? Ese yari zari passe nyine? Wembwira. Ntabwo yari passe, yari umuhungu umwe nyine w'umushuti wanjye, ariko yari umunyakenya, aza hano mu Rwanda, tumaze iminsi tuvugana, turabipanga, ariko ntabwo nari nzi ko afite n'abo ngabo bandi. Nagiye kumusura mu rugo iwe, nsanga afite abashyitsi, ariko nyine kubera ko twakoze imibonano, bose bagira ubusambo, birabarenga, bumva ntibibaho, bamwe ati mbabarira sha, birangira bose mbahaye, banandongora neza, banaba amafaranga, ndishima, ntahameze neza, ni ukuri pe. Kuki? Ese reka nkubaze gato, Nanjye ngiye mwe mwari kureba umwe, mwumvikanye birangira bose ibiceri? mbahaye. None se uwazaga yarazaga atavuga ngo ndaguha, cyangwa bahise babikubwira uhita uyabaca n'ubundi? Oya, twajyaga mu biciro kuko buri wese numvikanaga nawe ukwe. Okay, wari uri kunywa iki? Sha, nta nzoga nari ndi kunywa kuko nari maze iminsi ndwaye ntaramara imiti, nari ndimo kunywa amazi Uyu uretse gato. n'amafanta. Mwese ubwo Niba nkumvise bagusohobekaga urwara? Oya, ndetse hari icyo bitwaye? Hari ibyuma se banjombaguraga, baranyicaga. Erega imbaho ntabwo iryana chérie. Katsindwa n'Imana. Atasa.